backs were against the wall, and it looked as if it was over, you made a way. And we're standing here only because you made a way. You made a way. When our backs were against the wall, and it looked as if it was over, you made a way. And we're standing here only because you made, and you move mountains, you cause walls to fall with your power. You perform miracles. There is nothing that's impossible. And we're standing here only because you made, and you move mountains. Yes, you cause walls to fall with your power. You perform miracles. There is nothing that's impossible. And we're standing here only because you made. And we're standing here only because you made. And we're standing here only because you made a way. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Yes, ashimwe cyane. Amen, amen, amen. Imana ni nziza cyane. Amen. Irongeye iduhaye iyindi opportunity Hallelujah. yo kuza hano kuri Angels Club Show Yes. kugira ngo nanone twongere tuganire ijambo ry'Imana. Amen, amen. Rero ijambo ry'Imana ratubwira ngo imbabazi z'Imana zihoraho Hallelujah. buri munsi, buri gitondo. Iki ni igitondo cyiza. Yes. Dushuhuje abadukurikiye bari muri Canada, Amerika, Asia, Africa, Holland, Australia, Asia, Remera, Amen. everywhere, ahantu hose Hose. baradukurikiye. Hallelujah. Muri China Yes. dufite abantu badukurikira. Ni ukuri turabakiriye cyane, tubahaye ikaze. Amen. Rero nk'uko musanzwe mutubona co-host njyewe na Doreen, mumaze kutumenyera, ntabwo twakwirirwa tuvuga amazina yacu, ariko nitwa Diana, Doreen my co-host. Ariko uyu munsi tukaba tubafitiye abandi bantu turi kumwe nabo. Yes. Ni abakozi b'Imana. Yes. Ni abadamu, umwe ni umudamu, Yes. undi ni umukobwa, ariko ni abantu bakomeye mu gakiza cyane. Ni abantu dukunda cyane, ni abantu twabanye nabo kenshi. Yes. Kandi noneho ni n'abantu tuzajya dukorana buri gihe. Ntabwo bizarangira hano. Yes. Muzajya mubabona kenshi. Yes. Kenshi reka tubahe umwanya. Yes. Duhereye kuri iburyo bwanjye abibwire abasuhuze. Murakoze, nitwa Micheline Rukundo. Ndi umubyeyi w'abana batatu. N'umutware umwe mwiza nkunda cyane. Nkorera umurimo w'Imana muri Kigali City Church. Wow. Nkaba pasiteri ndetse nkaba mfite n'undi muhamagaro muri abo kuramya Imana. Hallelujah. Nishimiye kuba muri iki kiganiro. Amen. Karibu cyane Micheline. Karibu, turagukunda cyane. Amen. Murakoze cyane, nitwa Frida Ingabire, nkaba ndi umukobwa sengera New Life Bible Church. Nkora umurimo muri minisiteri y'abadamu n'abakobwa. Wow. Nkaba nishimiye kuba hano uyu mwanya muri Angels Club Show. Yes. Yes. Karibu cyane Frida, turakwishimiye. Turaba mama, dufitemo n'umukobwa. Urumva rero turuzanye. Tuzajya dukorana namwe nabo kenshi cyane. Muzajya mubabona rimwe na rimwe, bazajya bahostinga ibiganiro tudahari cyangwa se duhari, cyangwa mbese turi mu murimo umwe ubu ngubu twese turi. Imana irimo kutwagura rero Doreen. kandi imana ikomeje gukoresha urubuga cyangwa se urubuga rwa YouTube channels cyangwa se Facebook, Instagram mu gihe
amatorero akinze uribuka ko cyagiye twavuze ko itorero rya Kristo ryo ntirishobora gukinga n'amarembo y'ikuzimu nta kintu yarikoraho itorero rya Kristo riri alive and well rirakomeye ariko niba amateraniro bayakinga twebwe Imana ntago iba yakinga so ikomeza ikingura iyindi miryango rero nkuko dukunda kuvuga ngo hano muri Angels Club Show miracles are still happening ni nka hariyo slogan yacu bikoreka buri munsi ni igitangaza uyu munsi ni igitangaza nimba waramutse ukaba wabyutse bigakunda ugatambuka bigakunda ukavuga bikemera ukagenda ugafata moto ugafata imodoka ukagenda icyo ni igitangaza haleluya rero ibitangaza abantu bashobora ngo ibitangaza biba ari ibintu binini cyane nabyo ni ibita ariko n'utuntu dutoya wari uzi ko wanyerera gusa ko nta ruhare to twabigize nta ruhare protection ukaryama amazuru ugakomeza uhumeka urabizi wowe cyangwa se abantu bagatekereza ngo igitangaza ni kwa kundi imodoka ikaza igiye gukubita ugasimbuka ukava nk'ari uretse ko nacyo ari igitangaza batekereza ko ibintu bikomeye cyane ari cyo gitangaza n'utuntu dutoya tubonamo tubibona bitangaza so Diana uyu munsi hari insanganyamatsiko nziza ikomeye cyane kandi iyo nsanganyamatsiko hari umukozi w'Imana muri twebwe hano Imana imaze iminsi yarayishyize ku mutima abifitiye umuhamagaro Micheline amen iyi nsanganyamatsiko wayitekereje tubwire murakoze ni ubuzima mba mbona bwa buri munsi uko ubana n'abantu uko ugenda wumva cyane cyane niho muri uyu murimo w'Imana umuntu aba arimo aganiriza abakobwa aganiriza abamama ukumva baragera ahantu batsindwa baragera ahantu bananirwa baragera ahantu bashaka kuva mu byo bari barimo Imana ikomeza rero ishyiramo icyo kintu ishyiramo ijambo rituma abakobwa babasha guhaguruka bakava muri aha hantu baba batsikamiwe n'ibyo bintu bitandukanye byo muri ubuzima bakaba batsinzi bakarushaho gusingira ibyiza Imana ibibafitiye so ni ikintu cyari kimaze iminsi kibira muri njyewe mvuga nti Imana impaye uruvuga nkabonaho nafasha abakobwa cyangwa abamama baba bari guhura n'utuntu tumwe na tumwe tutuma baguma hasi ariko tukabereka inzira y'ubutsinzi umugore w'umutsinzi umugore cyangwa umukobwa w'umutsinzi muri iki gihe muri ibi bihe bikomeye umugore w'umutsinzi mu kinyejana cya 20 ni igihe kigoye uretse no kuba tubibona no mu ijambo ry'Imana birimo ko mu minsi ya nyuma ngo ibyaha bizarushaho kugwira abantu bazarushaho kwikunda banga babo ibyo byose turabibona rero hari ahantu ushobora kuvoma izo mbaraga zo gutsinda kuko hari abenshi babishobora nubwo bihari ariko hari indi side hari abakobwa banesha hari abamama banesha rero umukobwa wiyumva muri urwo rwego rwo kuba ari inyuma hari inzira twamufasha akavayo akabasha gutsinda agashobora gutsinda n'ukuri mu by'ukuri usanga abantu benshi babayeho mu buzima bwo gutsindwa yego ugasanga we abayeho buri step umunsi kundi aratsindwa ariko iyo nsanganyamatsiko ndumva hari ikintu igiye gukora mu buzima bw'umuntu urimo kutwumva icyambere nge ndashaka tuvuge tumenye ubusobanuro bw'ubutsinzi gutsinda ni iki ubutsinzi ni iki twebwe turakijijwe noneho reka tubijyane no mu buryo bwa Bibiliya biblically cyangwa se uburyo bwa gutsinda ni iki utsinda mu biki utsinda iki cyangwa se niba tuneshwa mu biki haleluya ubwo turavuga ubutsinzi mu ubuzima bw'ubutsinzi gutsinda irari ry'umubiri irari ry'amaso gutsinda ibyirato by'ubuzima ari ugutsinda ubwoba abantu benshi tugira ubwoba so gutsinda ni iki kuri wowe kuri njyewe gutsinda turatsinda mu biki turatsinda iki ibintu biduhinyuza cyane bituma tugomba gutsinda buri munsi ni ibihe hari ibintu byinshi duhura nabyo mu buzima cyane cyane abadamu ugasanga abadamu n'abakobwa
hari ibintu byinshi turwana nabyo bikadutsikamira ugasanga uhora uri hasi yabyo cyane hari distractions nyinshi ibintu birangaza ibintu biturangaza ugasanga tugata umwanya cyane tureba ibyo hanze tureba kuri amashusho yo hanze tureba ku bantu bo hanze tukabareberaho hanyuma icyo kigeragezo cyo kujya noneho kujya wigereranya n'ibyo hanze akaba aricyo kigutsikamira ugahora uri hasi wibwira ko utabasha kugera aho abandi bageze. That's wonderful. uri kubyumva ugasanga hari low self esteem kwisuzugura ugasanga ahantu wakuriye urisuzugura ugasanga kandi mu gihe ukiri munsi y'icyo kigeragezo cyo kwisuzugura mu gihe ukiri munsi y'icyo kigeragezo cyo kudasobanukirwa uwo uri we nta hantu na hamwe ushobora kugera. Hanyuma kuba umutsinzi ni ukuba waramenye Imana wamara kuyimenya ukamenya ko uri umuntu udasanzwe uri umuntu utameze nk'abandi hanyuma ukajya hejuru y'icyo kigeragezo ukagitsinda ukaba witwa umutsinzi. Umutsinzi umudamu w'umutsinzi umukobwa w'umutsinzi. Hari ikintu uvuze kuvana amaso yacu ku byo turebesha tugahanga amaso yacu ku byo mu ijuru. Bakolosayo igice cya 3 umurongo wa 1 Colossians chapter 3 verse 1 mu kinyarwanda ngo nuko rero nimba mwarazuranywe na Kristo mujye mushaka ibiri hejuru aho Kristo ari yicaye iburyo bw'Imana. Urumva rero mu gushaka ubutsinzi icyambere na mbere tugomba kuvana amaso yacu kubiri hano. Amen. Hallelujah. So dusubye inyuma gato tuvuze ko umutsinzi icyo ari cyo cyangwa se gutsinda ni ukwemera guhangana n'ibintu biguhinyuza bishaka kukwambura icyo ushaka kugeraho cyangwa icyo uri cyo ukemera gushyiramo imbaraga zishoboka kugira ngo aho ureba hakurya ubashe kuhasingira. Rero muri ubwo butsinzi bisaba ibintu bitandukanye. Hari izo imbaraga zo gutsinda ku giti cyanjye nk'umumama pasiteri nk'umuntu umaze igihe mu murimo w'Imana nta handi hantu nzi ndetse nta n'ahazaboneka hari inyuma yo kuba uri mu Mana uranakiriye Kristo nk'umukiza w'ubugingo bwawe. Ngira ngo no muri aka kanya kugira ngo dukomeze ikiganiro neza mubyumva ndetse bigira icyo tugendane neza. Umukobwa utaraha ubuzima bwe Kristo uyu ni umwanya wawe kuko ikintu cyose uzigera ugerageza. Nzi ko abakobwa benshi bakunda kugerageza abagabo b'amafaranga ariko ushobora kumubona ariko nyuma bigapfa. Ushobora kwizera ubwiza bwawe ejo bukarangira. Ushobora kwizera umuryango uturukamo byose bikarangira. Ariko umuntu utanyeganyezwa ni ukuba mu bwihisho bwa Kristo akaba umwami n'umukiza w'ubugingo bwawe. Umukobwa rero ushaka kuba muri ubwo buzima butsinda buhagaze neza abagabo baza akabahakanira ubukene bwaza akarwana nabwo indwara n'ibindi bigeragezo by'ibyaha bijyaza akabirwana nabyo nta zindi mbaraga. Ijambo ry'Imana riravuga muri Nahum 4:13-14 haravuga ngo ivomerere, reka tuhasome icyanditswe nkunda cyane. Haravuga ngo ivomerere amazi azaba ahagije mu gihe cyo kugotwa, komeza ibihome byawe, jya mu ibumba ukata urwondo, ukomeze itanura ry'amatafari. Bisobanuye ngo ni nko kwitegura urugamba ruri imbere. Amazi ni ikintu gikenewe mu buzima bwa buri munsi kizana ubuzima. Rero iyo wabitse ayo mazi nta handi Yesu yavuze ngo nige nzira n'ukuri n'ubugingo kandi uzaza hondi ngo ntazanyira inyota ukundi azavoma we ahage. Izo mbaraga tuzivoma rero mu Mana ukaba wicaye uri strong uri stable. Umukobwa wakubiswe n'ikigerezo cy'ubukene yahura n'umugabo urimo kumuha benze hariya hirya kubera imbaraga yakuye mu mwami, kubera uburyo atashobora kunyeganyezwa, kubera ijambo ry'Imana yamize, kubera ukuntu akunda Imana yibomatanye akagira imbaraga zo guhakana. Kuko mu kwemera kwe niho harimo gutsindwa, niho ari bujye
kuryamana nawe ubuzima bwe buraba bwangiritse ya ntego yo kuzarangiza urugendo rwe ari umukobwa arangiza neza ajya gushaka umugabo we mu buryo bwiza buhesheje Imana icyubahiro n'imiryango n'igihugu n'itorero azaba abitatiriye nuko rero izo mbaraga tuzivoma mu ijambo ry'Imana. Haleluya. Ikindi ni ukumenya abo turi bo n'uwo na nyiratwe sinzi uko nabisobanura who you are uwo tugize uruwande mbese turabe Imana rero kumenya ko ndi umukobwa mwiza nkabyimenyera atari ubwirasi atari ubwibone atari kuvuga ngo ndabizi narabibwiwe n'abantu benshi ahubwo biturutse mu ijambo ry'Imana. Ijambo ry'Imana rivuga muri Zaburi 139:14 ngo nkunda gushima ko naremwe mu buryo bw'igitangaza kandi buteye ubwoba. Iryo ni ijambo umuntu wese uri mu isi ugenda waba mugufi inzobe muremure ugomba kugenderaho rikaguha confidence ku buryo umukobwa uri bumenye ko ari mwiza biturutse mu ijambo ry'Imana. Ntago azigera akururwa n'utugambo umuhungu azamubwira ngo uri mwiza bimushocking yumve ko it's something big bitume noneho amukurikira ngo abone uko atamutakaza kubera yuko ntabwo expecting kumva iryo jambo rituruka mu muhungu ariko iyo ubizi uko ubwawe ubwibone iyo warabibwiwe n'Imana ko you are fearfully and wonderfully made ubizi neza ko Imana niyo yandemye iranyishimiye kandi ndanyuzwe ukomeza umuhungu araza akubwira ngo uri mwiza ukamubwira I know that ndabizi thank you and I love urakoze ubuzima bugakomeza ubuzima bugakomeza aho ngaho wari ugiye kugwira kuko abakobwa benshi nzi ko ayo magambo benshi barahatsindirwa kumva ko uri mwiza ukumva biba gitangaza. Michelle ukiri kuri iyo point urumva ukuntu uvuze uti abakobwa benshi aho hantu bakunda kuhagwa binyibukije icyanditswe kiri mu Baheburayo 12 umurongo wa mbere kivuga ngo twiyambure ikibi n'icyaha kibasha kutwizingiraho vuba. Bivuze ngo ni byiza cyane kumenya nihe ukunda gutsindirwa. Yego kuko iyi topic irimo kuvuga ngo waba gute umugore w'umutsinzi cyangwa umukobwa w'umutsinzi. First of all banza umenye ahantu ukunda gutsindirwa. Ukunda gutsindirwa hehe? Nk'uko kundi wavuze Frida uti ureba amashusho menshi kuri ahantu social media imbuga nkoranyambaga ukikomparinga yiwe kuki ntameze nk'uriya mugore kuki ntameze nk'uriya mukobwa. Banza wa identifying ibintu bikunda kugutsinda nibiki. Ese n'ubukene iyo bwaje bugatuma ujya muri izo ngeso wavugaga z'ubusambanyi. Ese ni ibihe bigeragezo bikunda kuza? Ni ikihe cyaha? Kuko reka nkubwire icyaha gikunda kukunesha cyangwa se kwizingira kuri Frida gishobora kuba gitandukanye n'iki so ni byiza kumenya ngo ni ikihe cyaha gikunda kumfata kabisa umutwe kikawukubita hasi nkasanga nagiye hasi. So iyo ukimenye ukacya-identifying ibihe byose umenya n'uburyo bwo kukirinda. Kuko hari ahantu Paulo nanone yavuze ati sinibuka na exactly ukuntu yabivuze ariko ku byaha bijyanye n'ubusambanyi yaravugaga ati irukanka hunga run away flee from sexual immorality. No kuvuga ngo ntago waguma hafi aho uvuga ngo ngewe ndakomeye yewe ndabizi ntacyo naba no ngo uvuga ngo ngewe ndi kumwe n'uyu muhungu kandi ntacyo ari buntware cyangwa se ndi kumwe n'uyu mukobwa ntacyo ari buntware ndi bukomere ndi bugume hano. Oya Bibiliya iravuga ngo hunga kubera ko irabizi izo ntege nkeya. So buri muntu agiye amenya ikintu gikunda kumutsinda wamara kukimenya icyo gihe ugerageza kugihunga no kukimenya kandi iyo maze no kukimenya buriya kiba cyashize n'ingufu kiba gitangiye gushira kiba gitangiye kugira weakness kiba gitangiye kuba weak kiba gitangiye guta ikindi nge nabonye mu gitabo cy'Abaheburayo igice cya 11 kitubwira abantu muri Bible bagiye batsinda. Sasa ubutsinzi nanone mbona buzanwa no kwizera. Ntabwo wagira ubutsinzi udafite faith. Tizeye ubutsinzi no kwizera birajyana. Kuko mu gitabo cy'Abaheburayo igice cya 11 kitubwira abagabo harimo ba Abraham, ba Moses n'abagore ba Sara. Ugize ngo byari borohewe
ntabwo byari bikomeye mu gihe cya ariko bari abagabo bo kwizera kandi baratsinze. Ubwo rero ikindi kintu kiduneshereza ni ukugira kwizera, kandi kwizera kuva hehe? Kumva ijambo ry'Imana. Ijambo ry'Imana rituneshereza. byose bitangirana no kumenya Imana. Ushobora kukubwira ngo ujye ubigenza gutya, ngo ugire confidence, ngo wikunde, ngo nkakubwira inzira nyinshi, nkaguha rwose tips how to be a successful, a victorious woman, how to be active, proactive, how to be courageous. Ariko ntabwo bishoboka. Ntabwo bishoboka n'imbaraga zacu. Dukoresheje imbaraga zacu nta kintu na kimwe dushobora kugeraho. Bibanza n'Imana. It all starts with God. Byose bitangirana no kumenya Imana. Kuko twese ntabwo bivuze ko twageze aheza cyane cyangwa turi perfect, ariko hari igihe twiyizi tutaramenya Imana. Twarasituragoningaga, twararwanye pe, turwana no kwiyanga, turwana no kwitinya, turwana n'amagambo abasore batubwira, tukumva ko ibyo batubwiye nibyo, ariko nyuma yo kumenya Imana hari ikintu kinini cyiyongeraho. Hari ubutsinzi bwinshi tugira, kandi hari ikintu nabonye nk'ukuntu wavuze ngo ushobora ngo kubona umugabo ngo akaguha ibintu akakujyana, ukagenda ukurikiye ibintu, urwo rushako ntiruzanakunde bigapfa. Hari ikindi kintu abantu batazi, ntekereza ko abakobwa badapfa kumenya cyangwa se badatekerezaho cyane. Kutaba umutsinzi cyangwa gutsindwa si uko byanga gusa, si uko bipfa gusa ngo umugabo agukubite cyangwa kwirukana, no kuba aho ngaho hari ukuba muri iyo relationship cyangwa muri urwo rushako atari rwo, ariko utabizi ko atari rwo. Ubundi kuba mubayeho neza, mwarabonye amafaranga, umugabo agukunda, that's not the achievement. Ntabwo ariyo success. That's not being victorious. Ahubwo kuba victorious ni ukuba warageze kucyo Imana yakuremeye kugera. Purpose y'Imana ku buzima bwawe. So hari abantu dutsindwa ntitumenye ko dutsinzwe. Ukaba mu buzima ukumva uri comfortable, nyamara si wo wakabaye uri. So kuba mu Mana, Imana ubwenge, ukumva, ukamenya ngo ndajya he, ndakora iki, ndasanga nde. Icyo gihe nanone iyo Imana imaze kuguha ubwo bwenge, it saves your time. Ntabwo ugira umwanya mwinshi wo kuba ndaha nagiye kuri uyu, you just wait, cause ugutwi kwawe kumva Imana, umenya aho Imana ikudirectinga, umenya aho Imana ikujyanye, ukamenya n'ubusanga. And that iyo bibaye ugera muri wa muhamagaro ukumva fulfillment. Micheline, ntabwo shidikanya ko utumva uri fulfilled kuba mama pastor. My dream. It was your dream. Bitavuze ko nta bagabo beza benshi cyane bakomeye cyane bagukunze kandi bari bugukunde kandi mukagira abana, ariko ntago wari bwumva uri fulfilled. Purpose y'Imana yuvaga, icyo Imana yakuremeye, the reason for your existence. Amen. Kuba umutsinzi ni ukuba ugeze mu buzima, mu mibereho, wumva ko uhagijwe n'ubwo buzima. Uri kumva nta kintu kigutsindagira, utakikogarenga n'uyu nguyu ngo ameza cyangwa uyameza cyane. Very powerful. Ukumva ko wowe mu Mana urahagije, you are enough. So ni byiza byose ko bitangirana n'Imana. Bitangirana isoko y'ubutsinzi bwacu ni ukumenya Imana. Kandi ikindi kintu nabonye, naho wamenye Imana, turatsindwa pe buri munsi tujya dutsindwa. Turatsindwa, ntago ubu buzima n'ubu ni intambara. Turi muri struggle, we are fighting, turi kuri front line. Uyu munsi turatsinda, ejo tugatsindwa, iyi saha turatsinze, isaha turatsindwa. Ariko aho bitandukaniye, nuko tuzi Imana.
kuko iyo utsinzwe umenya naho utsindira iyo utsinzwe uriruka ukajya kumana natsinzwe mana we hano nananiwe kongera ikagira kavana y'amasomo kavana y'imbaraga kagushami ugahaguruka ukongera sasa iyo niyo victory iyo watsinzwe ariko ntugume muri ubwo gutsindwa ugaheranwa no gutsindwa ahubwo iyo uhagurutse niko gutsindwa Diana nuko Michelle yahoza bivuga ngo kumenya uruwande who's you are that point rero ndashaka kuexpanding rwose kumenya nyiri wowe ndumva ariko nabivuga iyo wakiriye Imana uretse ko n'abantu bose batazi n'Imana turabayo niyo yatwiremeye niyo waba utarakira umwami n'umukiza w'ubugingo bwawe soon and very soon uzagera aho bimenye rwose ko wakomotse ku Mana Imana niyo nyiri umuntu uwo ari we wese ariko naho cyane cyane ku mukobwa wamenye Imana aho ngaho itagirana igihango n'Imana na Kristo muri 1 Corinthians Abakorinto ba mbere igice cya 6 umurongo wa 10 umurongo wa 10 na kandebe 19 aravuga ngo mbese ntimuzi yuko imibiri yanyu ari insengero z'umwuka wera uri muri mwe uwo mufite wavuye ku Mana kandi ntimuri abanyu ngo mwigenge kuko mwaguzwe igiciro iri jambo ngo ntiturabacu ngo twigenge rifite impamvu irisobanura kuko twaguzwe Imana yagiye ku musaraba Imana rurema imena amaraso yo kugira ngo ituronye nicyo giciro niyo price kugira ngo tugurwe rero umukobwa wamenye Imana ahitwa ati nduwa Kristo ikintu cyose ngiye gukora decision I'm going to make irashingira kuwanguze icyo avuga icyo ashaka sindi wanjye nk'abahungu benshi bakunda kwirata ubwiza bwabo ibyo bintu amataye uburebure akavuga ati it's my body it's okay I can use it the way I want n'ubuzima bwanjye nta kibazo ariko mu by'ukuri even uretse na hano ku isi at the end of the life we'll take accountability of what we have done here ni ukuvuga ngo mu kinyarwanda tuzatanga ibisobanuro cyangwa se raporo y'ubuzima tuzatanga raporo uko twakoresheje tutari abacu ngo twigenge umukobwa rero ushaka gukora nk'ikintu kiri wrong cyangwa kiri right cyose yagomye gushingira ati uwandemye uwanshunguye nyiri njyewe sindi uwanjye nta n'igitekerezo gikwiye gucrossinga in my mind adashaka nta jambo rikwiye gusohoka mu kanwa kanjye adashaka nta hantu ushobora gusa amaso yanjye ngo arebe ibintu adashaka kuko ngo twabambanywe na Kristo ngo ariko Kristo niwe uri muri twebwe ubuzima bwacu bwo kubaho kumo Kristo aba yarapfuye kubwe kuri ambitions ze kubyo tekereza kubyo ashaka Imana ariyo imubamo ari imukorera nibivuze ko tudatsindwa nkuko yabivuze tukagera tukaneshwa amarangamutima akazamuka akanesha umwuka w'Imana muri twebwe cyangwa se kamere ariko ijambo ry'Imana ngo tunesheshe umwuka ingeso za kamere haleluya yes amen kandi hari na cyane cyangwa Filipi 4:13 shobozwa byose na Kristo imbaraga urumva byose ko source y'ubutsinzi byose dushobozwa na Kristo ntabwo ushobora kwishoboza ubutsinzi ntibishoboka ushobora kugerageza pe rimwe uratsindwa ushobora kugerageza pe ariko iyo ufite Kristo ari ugushoboza aho ngaho sasa uba ufite garanti y'ubutsinzi buhora cyane rwose niyo mpamvu ni ukuvuga ngo icyo turimo kuvuga gutsinda birashoboka cyane as long as you stayed being victorious is possible kubera ko hari abatubanjirije babaye victorious ariko noneho twavuze ingero ziri muri Bibiliya mureke tugaruke iwacu mu Rwanda n'abadamu tuzi twakuze tureba ku buryo uyu munsi duhagarara tukavuga ngo ndashaka kumera nk'uriya mudamu barahari benshi abakobwa hanzi nkunda cyane my favorite Gaby Kamanzi cyane rwose ni abakobwa itangiye kera cyane Gaby Kamanzi bamwe bakagenda
ntabwo nzi impamvu zabo reka Yes, ejo kubijyamo bundi, cyane yes. ariko ni umukobwa wakomeje gukizwa Yes. wakomeje Yeah. guturiza munsi y'Imana Favorite, wakomeje right. kuyikorera wakomeje gusohora indirimbo ziramya Imana Yes. kabisa ubu ni urugero rwiza rw'umukobwa w'umutsinzi That's true. Ejo bundi aha ari nahoze rwose ko kumwereka. tumushimira ko yabaye urugero rwiza abakobwa bamurebereho kuko ntigeze anyeganyega. Amen. Yego. Nahoze mwoherereza udufoto namubonyeho kera arimo kuridinga worship muri stade. Yego. Ndatumwoherereza yaragiye kurira ati yo akiri umwana mutoya ariko ayoboye abantu benshi cyane. Yego. So, hari n'abandi ba mama numva ashaka kuvuga nge hari aba mama nkibona gutya ndi umukobwa tuvuge nka Madame Christine Gatabazi natangiye kumubona mu nkuru nziza nibwo nari nkiva hanze mvuga ngo ariko hari umuntu ufite ibintu numva bindimo ariko Christine Gatabazi naramubonye abwiriza mu nkuru nziza ndavuga ni birahagije niyo ntakumva message avuga ariko uburyo yavugaga ahagaze ashikamye navuze wow. Yego. Kandi kugeza n'ubu barahagaze. Kugeza n'ubu ngo barahagaze. Hari abadamu benshi b'abamama pasiteri, hari abadamu benshi b'abavuga butumwa, hari abaramyi, hari amakorali, hari abahanzi bahagaze imyaka myinshi. Baratsinda bategereje umwami wacu Kristo Hallelujah. azaza. So it is possible. Yeah, it is very possible. Yes. Kandi nuko bareba cyane ku kintu kibarimo. Yes. Bakaba ari cyo baha agaciro cyane. Yes. Yeah. Kuko baramutse bahaye agaciro external factors. Yes. Like kuba ari beza, kuba ari muremure, kuba asa neza, akaba ari byaha agaciro. Kuba bafite amazina. Kuba bafite amazina baramenyekanye. Bakabyifashisha ba failinga. Neza cyane. Ariko kubera baha agaciro ikibarimo erega nta muntu nigeze mbona ubwiza bwanjye bwahinduye cyangwa se ubwiza bwawe. Ntabwo umuntu yakureba ubwiza ngo akire agahinda. Ntabwo umuntu cyangwa yareba akizwe ibyaha ngo agire amahoro kubera kuri mwiza. No, ikikurimo kandi ikikurimo tugishyirwamo n'iki n'Imana. Niyo mpamvu niho yasoko tuvomerera. Ni ukuvuga ngo ubusabane buraho n'Imana. Turakomeza tugakomeza downloadinga ibyo hejuru kabidushyiramo tugashyira abantu. Turakomeza tugaruka ku Mana. Nubwo wumva hari ahantu watsinzwe ukaba uvuga uti njyewe nagiye ntsindwa kenshi ibyanjye bimeze nabi. Let me tell you, hari ibyiringiro. Kuko Paulo yaravuze ngo nibagirwa ibiri inyuma nkasingira ibiri imbere. Niba hari ubutsinzi wagize in the past reka gukomeza ubwibandaho. Niba hari success wagize cyangwa victories wagize, hallelujah, Imana ishimwe for the past. Ariko zisiga inyuma kuko kuva ugihari ugomba gukomeza gutsinda. Kandi niba waranatsinzwe kenshi ukavuga uti Imana naratsinzwe we sinzi ko nakongera no guhaguruka. Ariko nukuri hari ibyiringiro ko wahagarara ukanesha. Hallelujah. Nibutse iriya ndirimbo ivuga ngo victory belongs to Jesus, victory belongs to him. Victory belongs to Jesus, victory belongs to him. Victory belongs to Jesus, victory belongs to him. Who can stand against the Lord? No one can, no one will. Who can stand against the Lord? No one can, no one will. The victory belongs to Jesus. The victory belongs to him. The victory belongs to Jesus. Victory belongs to him.
Hallelujah. twavuze ku bakobwa gusa ariko n'abamama nabo bahura n'ibintu byinshi kubita hasi bahinyuza umukobwa rero iyo azi ko azagera mu rushako yumva ko ariho aruhutse ko asingiriye inzozi ze inzozi z'umukobwa benshi baba bumva ko gushaka umugabo agatuza akaryara ariko ni iyindi ntambwe Imana ibiguteje ariko nayo irimo intambara kuko iyo winjiyemo utiteguye uratsindwa cyane ndetse bikaba bibi kuruta n'igihe utari wabigiyemo rero abamama hari byinshi basikamiza hari abana batumva baba barabananiye hari abagabo babi hari n'abagore babi hari ubukene mu rugo hari imiryango iza ikabavangira ibintu byinshi ariko ngo twabivuze isoko y'ubutsinzi ya buri butsinzi ni ku mavi no gusenga ariko nshaka ko dushaka no kuvugaho cyane yuko umugore n'umukobwa utazi gusenga ntabwo yabasha gutsinda ni ukuri pe imbaraga tuzikura mu gusabana n'Imana bihoraho bya buri munsi atari ibyo ku cyumweru atari ibyo kumva umuvugabutumwa kuri YouTube yarangiza ugafunga ukazonyetegereza ubuzima bwawe buhora buvoma y'amazi ubivoma mu masengesho ubivoma usoma ijambo ry'Imana ndetse utarisoma ngo Yesu yaravuze ngo abumva ijambo ryanjye ngo ntibarikore ngo bameze nk'inzu yubatse ku musenyi wari kuyumva ngo kayitondera ameze nk'uwubatse urugo inzu ye ku rutare rw'imiyaga iraza n'imvura bikayikubitaho ngo iyo nzu igume ihagaze itanyeganyega ikindi cyanditswe nkunda kivuga ngo unkunda azitondera amategeko yanjye ngo kandi ngo njye na data tuzaza aho ari tuzaza aho ari tubane nawe iryo jambo Amen. Data na Yesu kuza aho uri ni attraction ikururwa n'urukundo tuyikunda tuyikunda ariko twagaragaje ariko twumviye amategeko yayo rero utagiye mu ijambo ryayo ngo umenye icyo ari cyo iki ijambo ry'Imana rivuga ntabwo uzubahiriza ibyo utamenye instructions zose twazihawe mu ijambo ry'Imana so ubwo buzima rero bwo gusenga no kumenya ijambo ry'Imana no kurigenderamo ubutsinzi burabo mu kugendera mu ijambo ry'Imana kuko hari abantu benshi bazi Bibiliya rwose bashobora kuyibloka baka reciting every scripture ariko application in their lives niho nsinziri application of the word niho gutsinda Imana iravuga ati ntugakore iki nkakitwararika nkakitondera uyu munsi ni nakigwamo ariko atari bwo buzima mbaye hari abantu b'abakristo bumva yuko kuba naguye mu cyaha birarangiye ndarangiye Imana karabaye bibaho nubwo ntabyo encouraging ngo tugume mu ijambo ry'Imana rivuga ngo kuko ubundi busazi ntabwo tuzaguma ducumura ngo ntibikabeho nuko rero izo mbaraga zo gukora turusha no gutsinda ibyaha nuko duhora turi kuri iyo soko dusoma ijambo turigenderamo twumva icyo Imana ivuga Imana ikagutsindira uyu munsi kimwe ukabura uranakirenga hari ibyaha kuri bishoboka ko turengaho tukagenda tujya mu bwiza tujya mu bundi birashoboka haleluya icyo numva nabwira abakobwa uko uvuze ngo ntabwo biri mu bakobwa gusa no mu rushako haba hariyo byinshi bidutsindirayo icyo nabwira abakobwa banteze amatwi ni kwitegura ubu ngubu mbere yuko bajyayo nk'uko twavuze cyanditswe ko kwivomerera amazi azagufasha mu gihe cyo kugotwa niko bimeze no mu bukumi bwacu mu buto bwacu nibwo dukeneye gushaka imbaraga dukeneye gushaka ubwenge kugira ngo tuzabone icyo tujyana dukeneye gukora to work on our habits tukagerageza guhindura ingeso zacu gushaka Imana ngo iduhindure rwose tube ibyaremwe bishyashya tuzinjire mu rushako tujyanyeyo impamvu ifatika tujyanyeyo ikintu kizadufasha kizadukomeza ntabwo twicara ngo dutuze ngo ubuto bwacu buba ari ubwo kwisiga red lips tugashyira rosy cheeks tukitunganya tugasa neza gusa and we waiting for the guy umuntu uzanyaproachinga ngo ampropose kujya mu rushako ukibaza ko ari cyo kintu utegereje kandi ariyo achievement the greatest achievement uzagira ntabwo ari byo ahubwo ubu ngubu dukeneye gushaka Imana kugira ngo izadutsindishirize na bya bigeragezo byo mu rushako nibyo rwose ni nabyo bizadufasha kumenya
uwo duhitamo n'uwo dushaka Exactly. ntabwo tuzamera nk'igiti gihuhwa n'umuyaga amashami akajya muri direction iyo ari yo yose ariko kuko twamenye Imana ikatumenyesha icyo dushaka urategereza icyabo cyaza ukagenda hanyuma mu rushako imbaraga z'Imana n'ubwenge twabonye bikadufasha tukaba abatsinzi tukaba abadamu b'abatsinzi. Amen. Wow. Tanze impanuro zihambaye kabisa ku bakobwa. Hari ibintu rero bigaragaza ubutsinzi icyo wagezeho indicators of victory. Kuko ubutsinzi si ikintu cy'icyuka kiri aho ngaho watsinze ariko hari nk'ibintu ubona ugeze akavuga ati ndatsinze ndanesheje. Nk'umukobwa turi kubana ku bakobwa kuko nibo bakunda guhura n'ibi bintu ntabwo baba baratrainizwe neza, hari ababakoze nk'ababyeyi, hari ako kutagira agakiza, ariko hari ibintu bifatika umukobwa ahura nabyo akavuga ati oya buriya gutsinda icyambere no guhakana kubaho ubuzima umwanzi ashaka kubamo kuko umwanzi wa mbere w'umuntu ni Satani. Ikintu cyose kibi kiba muri iyi si nibi byaha byose ni Satani ubu biri inyuma niwe se w'ikibi ubutsinzi bwawe no guhakana kuba the contrary of what he wants. Niba anyuze mu mugabo ufite umugore akaza kukwaproachinga gutereta ngo muryamane, ubutsinzi bwa mbere ni ukuvuga no ya mafaranga urimo urayabona, ya modoka na za privileges uri bubonemo zirahari rwose kandi biraryoshye kubitunga, ariko kubibona izo mbaraga zibyiyamba zivuga hoya niyo indicator kandi hari uwandemye utabishaka ukabihakana. Iyo ni intsinzi, niyo indicator ya that's the indicator ni ikintu cyambere yo kuvuga no to sin. Hari ubuzima bwo mu rugo umugabo arimo kugucitinga cyangwa se uretse ko that's a big really ntabwo napfa kuyivuga byoroheje, ariko hari ibindi bibazo biba mu rugo umugore akumva kwihangana biranze, divorce ariko icyo umwaza ashaka niyo divorce. Rero kumunesha no kunyuranye n'ibyo ashaka ukajya kumavuga ugasaba izo mbaraga ziguma mu rugo ukarera abana bawe kandi ukarwamo udategereje amahoro n'umunezero muri wa mugabo, ahubwo umunezero wuzuye uvuye mu Mana kandi ugatsinda kugeza utegereje ko wa mutware wawe ahinduka cyangwa wa mudamu wawe cyangwa abana bawe ukabaho ubuzima bunesha kandi bunyuzwe kandi uri in the middle of those situations. So those are things that tubara nk'insinzi. Insinzi si ukujya kugura inzu nini hariya, si ukuba wagiye Miami on the beach, ahubwo ubuzima bunyuzwe kandi butsinda abashakaga kubona wabivuyemo ukabona still you're strong cyakomera cyahagaze ahantu urimo kuvoma ufite isoko y'ijambo ry'Imana, ufite Imana mu bayishuti uha ibiryoshye kuruta n'ibyisitanga. So nk'uko bivuze Mishenine, ubutsinzi nanjye mbona bwa mbere cyane kuri twebwe abakobwa turebye ibintu duhura nabyo muri iyi minsi, ubutsinzi no kunyurwa n'ibyo ufite. Ikintu kizakwereka ko watsinze iyi si, watsinze ibishuko n'ibigeragezo by'isi ni ukuba unyuzwe ni ibyo ufite, unyuzwe n'imyambaro ufite, unyuzwe n'akazi ufite. Ibyo ngibyo kuba waranyuzwe bizakurinda wa mugabo kubwira ngo ntugurire kino kintu ntugurire kino kintu. Iyo bigenze gutyo bimera nka kwa kundi Yakobo na Esawu agurana umugisha we ibiryo inginza ari muri uwo mwanya atanga yaguranye agasosi inzara immediate pleasures ibintu wumva ushaka uwo mwanya bikagutesha long term ikintu gikomeye Imana izaba yari igufitiye destiny yawe ukayita kubera ko utanyuzwe ikindi ni ukumenya kwishakira, like you don't have to depend ku musore ngo arangurira telefone, ku mugabo, ku mushuga daddy, ku mushuga mami. Muri iyi minsi babita sponsors.
hari umuntu twabivuganye namwe ngo ibyo bya sugar daddy byarashaje ubu babyita sponsors bavuga ngo bafite mbese byo urumva ko biravuguruwe n'abandi nushaka ngo ni blessers. Reka tubivuge, reka mbabwire ibi bintu iyo tubivuze tuba hari abantu barimo kutwumva barimo gustruggling wenda yabuze n'ukuntu acika n'uwo musponsor acika icyo kintu rero Frida avuga cyo kunyurwa kuko Bibiliya iravuga ngo be content with what you have, nyurwa n'ibyo ufite, kwifuza no kureba uko Doreen uyu munsi yaje yambaye nkavuga ngo ndashaka kumera nkawe. N'abandi bakobwa hari abakobwa bafite amatelefone aheze, ngewe nkareba iyanjye nkasanga sizi ukuntu imeze, ariko ibintu nk'ibyo ngibyo, so that's a very very important point. Ariko n'abagore n'abamama n'abadamu nabo iyo ibintu byose biratureba, ntabwo ari abakobwa gusa. Tugera ku musozo so tugera ku musozo twaganiriye byinshi kandi byiza cyane cyane cyane. Wa mudamu we, wa mukobwa we urimo kutureba, ndashaka kugusubizamo imbaraga nkubwira ngo cyangwa nkwibutsa ko uri umugore w'agaciro w'Imana. Amen. Uri umugore w'agaciro w'Imana. Ntabwo uri uwawe, ntabwo uri uwa Satani, ntabwo uri ariko uri uw'Imana kuko Imana ariyo yakuremye. Ndashaka kubikwibutsa nkubwira ko uri uw'agaciro, ntabwo Imana yakuremeye kubaho utsindwa. Ntabwo ni ukuri plan y'Imana, ntabwo Imana yaturemeye kugira ngo duhore dutsindwa. No, Imana yaremye umuntu wese kugira ngo ahore atsinda, ahubwo yaturemeye gutsinda mu buryo bwose, mu buryo bwose bw'ubuzima. Ntabwo ari mu buryo bumwe, ntabwo watsinda mu kintu kimwe ngo utsindwe mu kindi. Oya, mu buryo bwose twiriye gutsinda. Mu rushako dutsinde, tukiri ingaragu dutsinde, mu kazi dutsinde, muri business dutsinde, mu itorero dutsinde, mu masengesho tube imitwe twe kubimirira. Imana yaturemeye gutsinda muri aspects zose z'ubuzima. Yo ndagusubizamo imbaraga nkubwira ngo uri umutsinzi no kurushaho muri Kristo Yesu. Ntabwo Imana yaturemeye gutsindwa, ibyo tukikuremo. Uri umukobwa muto uri mu ishuri ugomba gutsinda kuko n'iki Imana yakuremeye. Amen. Hallelujah. Hari icyo nasoza nanjye nongeraho kuko mu gutsinda kose bamwe ingororano, yaba ibifatika cyangwa mu mutima. Umuntu wese unesheje ikintu agera hariya kujya kumva ati wow, naratsinze. Bya bindi nihanganiye, bya bindi nigomwe, byari byo byari bikomeye, byari bibabaje, ariko dore icyo nsaruye imbere. Ibirahari Yesu yaravuze ngo abasize ibyabo bagakurikira Kristo ngo bazahembwa iki? Ngo 100% hano ku isi n'ubugingo bw'Imana. Birahari rwose. Imana ntabwo ngo inigurizwa izuru, icyo ugenda icyo usarura, kandi ngo ntiyibagirwe imirimo. Uranesha hano ikabibona ikaguhembera hari imbere. Ariko ikiruta byose ubugingo buhoraho. Ubugingo buhoraho nibwo tureba nk'uko bw'Imana tuzabubona, nubwo hano ibyo byose dushaka tudashobora no kubibona kuko hari Imana ibyemera muri sovereignty yayo. Hari itabyemera kubiduha cyangwa ngo tubyinjoyenge kubw'impamvu zayo nk'Imana. Hallelujah. Yesu ashimwe. Ubugingo buhoraho tuzabubona. Ikindi reka nkomerezeho tubone gusoza. Doreen yaravuze ngo nta muntu n'umwe waremewe gutsindwa pe, nta n'umwe. Kandi icyo nshaka gusorezaho, ntabwo umuntu wese uzatsinda ari uwagiye mu ishuri. Ntabwo umuntu wese uzatsinda mutatubona gutya ngo muvuge ngo bariya ngo wenda ngo bariya barize, bariya bafite akazi, so muri Victorious nyine muri abatsinzi. Ntabwo ubutsinzi bwacu buri mu mashuri. Niba utarabashije no kujya mu ishuri, ndakugira inama yo kwicara ugatekereza ukavuga se niki nkunze, niki numva nabasha. Nujya mu kintu wumva ukunze ukagikora ugashyiramo imbaraga, and ukareba impamvu ushaka kugikora. Ese ndashaka kugikora kuko shaka ko bamenya, ese ndashaka kuba umuririmbyi ko nshaka kumenyekana, ese ndashaka kuba speaker, umuntu uvuga kubera ko
hari abandi ndusha ubwenge cyangwa nshaka kugaragara oya ahubwo ukajya mu kintu kuko wumva ugikunze ni ukuri nujya mu kintu ukunze Imana izaguha umugisha uzaba umutsinzi uzatsinda uzagera ku cyo ushaka already no gukora ikintu wumva ukunze ubwo n'ubutsinzi bwonyine iyo ni step ya mbere y'ubutsinzi udakurikiza ibyo abandi bakora iby'abandi niyo wabikora ibyo abandi bakora ariko ugahaguruka mu mbaraga zawe mu mbaraga haraho umumarayika yabwiye Gideon ngo urahuruka mu mbaraga aramubwira turaho wa munyembaraga Gideon abanza kureba umunyembaraga ninde niwe ni ukuvuga ko iyo uhagurutse mu mbaraga nkeya zawe ziba ari imbaraga nyinshi mu Mana haleluya kadusoze rero Diana anagusabaga ko hari abantu badukurikiye hari abakobwa badukurikiye hari abamama badukurikiye barimo guca mu bintu byinshi cyane ntabwo tubizi ariko Imana irabizi ndashaka ko Diana uzamura muri Kristo bazamuka basengera niyo batanakijijwe bakizwe bakiraga kiza ariko tubazamure tubasengere kuko ubutsinzi ni ubwacu twese ntabwo waremewe gutsindwa ahubwo waremewe gutsinda buri munsi kandi mu buzima bwose bwawe Mana turagushimye ko uri Imana nziza Mana muri uyu mwanya abantu bose badukurikiye barimo kutureba n'abandi batarimo kutureba turagusaba ngo uhumure amaso yabo ubereke ko baremwe ari abatsinzi ari abo gutsinda icyaha ari abo gutsinda ibigeragezo ari abo gutsinda ari abo kunesha urakoze mwami kubera ko wumvise gusenga kwacu no kurira kwacu mwami turi bukomeze kubasengera kuko ni ikintu kiri mu mitima yacu ariko mwami bose aho bari ubazamure abasaye bari mu isayo ubazamure urakoze ko wumvise gusenga kwacu mu izina rya Kristo umwami wacu amen. Turabashimiye cyane rero turabashimiye cyane turashimira Frida turashimira Sherine cyane mwakoze kubana natwe turashimira abacameraman turi kumwe Eli Josh Kigeli ikindi dushaka gushimira abaterankunga bacu abatwambitse uyu munsi turashimira Muteteri Jean Shaw akorera Kicukiro turamushimira nawe ko hariya mu isoko rishyashya afite imyenda myiza cyane hari Kelia Makeup umukobwa mwiza cyane ukora makeup nziza agafatanya na anti we Jeanne bafatanya makeup ni abamama ni abakobwa ni umumama mwiza cyane usizwe amavuta turamushimira cyane rwose muzamushake muraza kureba nimero zabo kuri screen hasi kandi turabasaba kugira ngo mukore share mukore like mukore subscribe ubwo rero mutubwire mu videos zizaza tuba turi kumwe ariko no kuri aba bantu tubabwiye natwe abazi namba zacu muhamagare tuzabayobora aho imyenda myiza utwambika kuva hano kugera hariya ntabwo byoroshye so abantu turabemera n'ukuri kandi tuzi ko Imana izabateza imbere Imana ibahe umugisha rero see you next time